Umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi ni umwe mu mirenge ikomeje gutera imbere mu buryo budasanzwe dore ko abaturage bahatuye bavuga ko babona ntacyo abo mu mujyi wa Kigali babarusha cyane ko inyubako zigezweho zimaze kugera muri uyu murenge bavuga ko na henshi hirya no hino mu mujyi wa Kigali izi nyubako zidahari abaturage ariko bavuga ko by'umwihariko aherutse gukatwa ibibanza ndetse akanacishwa imihanda byatumye ibibanza byabo bigira agaciro mu buryo budasanzwe ku buryo ngo benshi byabungukiye mu buryo bugaragara aho ikibanza cyavuye ku mafaranga ari hagati ya miliyoni imwe na miliyoni eshanu ubu zikaba zishobora kugera kuri miliyoni makumyabiri kuri buri kibanza umva uko abaturage babisobanura ye nitwa se mafaranga deo ye hano naje muri 2012 icyo gihe ikibanza cyaguraga gute naha cyaguraga 2500 ari umurima nabwo kubera ko nta bibanza byari biciyemo nta mihanda yari ikase waguraga umurima wose ukakigura amafaranga 2500 na 200 cyaraboneka hanyuma aho baziye gukora master plan yo guca imihanda barayiciye yena kwihaha urugero nari mfite umurima naguze ahantu ngura miliyoni imwe n'800 baza gucamo umuhanda watanyije mu murima hagati bamaze kuwucamo bakuramo ibibanza bitanu bifite ibyangombwa mu murima wanjye kubera ko hataragera umuhanda ntabwo hari umuntu wari kuguhana miliyoni ariko umuhanda aho uhagereye buri wese aza avuga ati ndamini ibikoresha aho babishyiye ku kibanza bubake imihanda yagize akamaro ibyo bibanza ubu kimwe gihagaze gute ibyo birimo kwawe nagiye nkigurisha miliyoni 2500 kuko ni hepfo ntabwo ari hano ahangaha ikibanza cyangwa kiragura miliyoni 12 12 aho bahaciriye iyo mihanda bamaze gutera amaborune ikibanza kiragura miliyoni 12 batarakata imihanda cyaguraga ifunga cyaguraga nk'ibihumbi wenda miliyoni hafa ariko jye aho nari naguze pfo ahantu ikagina hari hagura nyine ibyo bihumbi nka 500 urumva nahaguze miliyoni 1.8 bakuramo ibibanza bitanu baciyemo n'uwo muhanda wa metero 12 ariko ibibanza bibona agaciro mbasha kubona ya mafaranga kubera ko nyine uwo muhanda wahageze bivuga ngo rero hano ikibanza cya makeye kiri kuri miliyoni 10.12 hirya inyuma mu nkengero kiri kuri miliyoni 8.67 rero urumva ko uyu muhanda hari ikintu wamaze icyo twagendeyeho ni uko bavuga bati uyu muhanda uzacaho amashanyarazi ipoto barayitera hano barahatekera itiyo y'amazi nta muntu uzagira ikibazo cyo kuvuga ngo yabuze amazi azi yakuyakura kure rero imihanda mu by'ukuri yatugiriye akamaro bivuga ngo ni ibiryo terambere ryaraje bivuga ko mfashe ikibanza naguze miliyoni 1.8 ngakuramo miliyoni 12 nanjye mpamaze imyaka ibiri hagiye kinini cyane mpamaze ariko iminsi mpamaze yose mbona hagenda haguka hatera imbere icyiza nashimiye iyi mihanda ni uko nk'iyo ukeneye kubaka ibikorwa bigera ku kibanza cyawe nta zindi mbogamizi zo gushyiraho abandi bantu bari bubitwaza ibikoresho bitewe n'imihanda ikoze buri kibanza kigenda gikorwaho n'umuhanda icyiza nabonye ahangaha ni icy'uko iyo ushatse n'umukozi uza kukubakira umusanga hano ku masantire indege yacu ibihari iriho abafundi iriho abayede nta kwiri kuvuga ngo nzashaka abakozi kure nabo baba bari hafi iterambere ryo rirahari rwose namwe amaso arabaha muri rebera turimo tuzamura ama etage murayareba inzu zigezweho nizo ziri kubakwa muri uyu mudugudu wacu wa Nyagatare iyi Kamonyi yacu urabona ko igenda itera imbere imaze gutambukana Kigali hari abaturage bagenzi batari basobanukirwa n'uburyo ki gukata imihanda mu nkingi bifite akamaro urabagira iyihe nama abo ngabo ni kwa kundi baba batsimbaraye ku butaka bwabo ariko ntabare yuko wa muhanda nucura nuramuka uciye mu isambuye irusha kugira agaciro numvishe ko uriya musaza ikibanza cyaguraga miliyoni ubu bari kugiha 12 kubera iki kubera ko wa muhanda waciye muri ya isambuye ibasha kugira agaciro nk'iyo ufite nka negisi mu rugo irusha kugira agaciro kubera ko n'uwo mumotari ubasha kumucumbikira bitamugoye ngo wagenda akatakata mu tuyirayira aza yinjira iwawe kubera wa muhanda
kuza kugura ikibanza naho ubu byapfa kwigonderwa no wari wese ku bantu wenda batari barabiguze ugereranyije urebye n'uburyo iterambere rigenda riza ntabwo ikibanza cyahano cyagurwa n'ubonetse wari wese no kubanza ukegeranya amafaranga kubera ko mbere ikibanza cyaguraga miliyoni imwe ubu kiri kuri miliyoni zirenze 10 ubu bihagaze rero mbere hahantu nk'ahantu wenda haguraga nka miliyoni nk'ebyiri ubuzima uri hafi nka 20 kubera ku ikibanza ntabwo apfa kukigorerera ngo ukibone udafite amafaranga ariko abaturage bagiye bijujuta ko ibibanza byagiye bibatwarira ubutaka oya ntabwo bafite imyumvire sinzi imyumvire yabo nge niheraho mbone ibibanza byanjye byarageze agaciro ubwo ntaye nabitanga ariko mbitanze ruva byangira akamaro gakomeye cyane ubu nta muntu wabona ikibanza cya miliyoni 5 atangaje ntacyo wabona ariko wa mbere ho batari baciye imihanda bayikatamo urakibona iyi warakibonaga ariko kuva imihanda yagaciro umva ubu twihagazeho natwe wazangu duhende ku bibanza byacu abakiriya se babigura ko numva bihenze baraboneka cyangwa kubera ko wenda amafaranga yazamutse barabitinya biterwa nuko uko umufuka ufite mu mufuka mbese iyo mu mufuka harimo agafaranga nyine uragura ikibanza ariko ufite dukeya ujya hirya ingengero hirya naho ntabwo wakibona rwose nimero n'eshanu ntacyo wabona wowe ufite ibibanza nka bingahe hano kuri muhanda ngewe se ufite nk'ibibanza nka bitatu ubwo kimwe gihagaze nkangahe kimwe se agaciro nuko wenda utari kugurisha uyu munsi utankwaye miliyoni wenda 18 ntabwo nakiguha kimwe mbere umuhanda utaracibwa cyari kuba kiguze nkangahe cyari kugura nka miliyoni wenda ni nka miliyoni nyine ko twebwe kubera ko dutuye no kuri kaburimbo nyine kuri kaburimbo niyo mpamvu ahubwo ibyo byo 18 ntabwo nzazemera 30 uzazimpa ahubwo nakoze nitwa ntivugizwa noheri aba bamwe muri komite ya site site ya Karusanze abandi vice president wa site icyo site ya Maria abaturage rero ni urugendo rurerure cyane kuko habanje kubanza kubigisha kubaganiriza mu manama tubabwira uburyo umuhanda imihanda nigera mu butaka bwabo uzazana iterambere dukora amanama menshi cyane birangira cyakoze bamwe babyumvise abandi bakabyumva gake gake ariko kugeza ubu turi ku murongo mwiza aho buri muturage yabyumvise dutangira urugendo rwo gutera amabarune mu butaka bwabo bamaze gutera barune haza igikorwa cyo guca imihanda kugeza ubu rero iterambere abaturage ryabagezeho ubu ngubu abatari babona site bafite ikibazo gikomeye barahamagara bati tugeze natwe mukadukatira ibibanza ko nk'uko abaturage babyivugira nk'aha duhagaze ni ku gice cyo munsi ni nyagatarano munsi nk'uko mubibona rero ibibanza urabona ukuntu ahantu hubatse hamaze kubakwa amazu 500 kuri iyi site urumva umuturage ikibanza uko cyaguraga mbere siko kikirimo kugura mbere cyaguraga nibura ahangaha turi cyari kiri muri miliyoni imwe n'igice ebyiri ariko ubu nibura miliyoni 12-15 urumva ni iterambere ku muturage uwo muturage ikindi cya kabiri umuturage yaragiye afataga nk'ikibanza cye akagikata akavuga ati wowe uratwara metero mirongo itanu urumva ziba ziri mu bibanza bibiri ariko ubu ni ukuvuga ngo site cyangwa Marie yafashe ibibanza bye igenda ikata neza umukuramo nk'ibibanza bibiri urumva ahantu ni metero mirongo itanu igakuramo ibibanza bibiri mu gihe umuturage yakigurishaga ari kimwe akakiguza ku mafaranga asanzwe nayo ikindi kibanza nubwo ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bukomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo ibice bitandukanye by'uyu murenge bikomeze kugerwaho n'iterambere by'umwihariko gukata ibibanza mu masite atandukanye muri uyu murenge hari abaturage bavuga ko bo ubutaka bwabo bwahoze buri mu bwagenewe ubuhinzi ariko bukabuherutse gushyirwa mu miturire aba rero bavuga ko nabo bakeneye kuba babona imihanda ndetse n'ibibanza byabo byakatwamo amasite byazatuma nabo babasha kugerwaho n'ibi byiza bagenzi babo baturanye bagezeho ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi by'umwihariko ubuyobozi bushinzwe ibijyanye n'ubutaka ndetse n'imiturire burasobanura icyo buteganyiriza aba baturage muri site ya Kagina naho haratunganyijwe haterwa borne hanasibwa imihanda
wenda ubwo ikibwo nta ari kumenya neza niba yenda hari bice byasigaye inyuma site wenda ubwo nibyo abantu bazasura bakareba niba byarageneye imiturire nabyo bigatunga kuburyo nabo bishimira ibikorwa byiza byahawe abaturage bagenzi babo. Muri icyo gice cya Kagina ni igice ni kinini birumvikana ariko hari igice cyari kiri mu buhinzi cyahinduye mu miturire vuba. Abo bagiye mu miturire vuba kubera ko nyine hari mu buhinzi imbere ntabwo hakaswe imihanda bakavuga bati natwe bagenzi bacu tuturanye babonye iyo serivisi kandi yazamuye agaciro k'ubutaka bwabo natwe turayikeneye. Ikizere twabaha ni uko tugiye kuzakora gisani tukasura kugira ngo turebe mu by'ukuri izo mbago bavuga yuko zagiye mu miturire uko zingana. Ibyo sa ko bivuga ko hataratunganyijwe naho twakora igenamigambi haterwe bombe hatumwe ibibanza n'imihanda icibwe ku buryo nabo nuko bakoresha ubutaka bwabo icyo bwagenewe kuko nabo dushimika nuko usanga ubutaka bwaragenewe imiturire ugasanga abantu mu by'ukuri batabasha kuhatura cyangwa se bahatura mu buryo bw'akajagari. Ni byiza ko abantu baragenewe imiturire hatunganywa abantu bakatura hameze neza kandi bakatura mu buryo nabo ubwabo bahishimiye. Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kirabove France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabove France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresi ubona kuri ekara yawe. Ivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, igwingira ry'igitsina, umwijima, impyiko, diyabete, igifu, amara, umutwe, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Nimufashe dushimire babahanga Relax Life Center. Muri uru rugo nuwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze bazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi. Bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugaca ukubiri n'indwara zikomeye nka diabetes. Hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda. Bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 23 63 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Relax Life Center, inzahura buzima.